Yes, ni Blaze ugarutse. Nkwibutsa uyu muntu turakora subscribe kuri Rwanda Comedy, uri guhomba ibintu byinshi cyane nk'ijambo ry'ubuzima, dore ko ryamaze kubaka ubuzima bwa benshi hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Nkwibutsa uyu munsi tukaba twerekeje mu karere ka Ngororero, aho uruzi rwuzuye cyane, ubu urugendo Muhanga Rubavu rukaba rwahagaze nk'uko mubibona mu mafoto, muraza no kubibona muri videwo. Uruzi rukaba rwuzuye, imodoka zikaba zananiwe gutambuka. Murabibona, iyo ni imirima y'abaturage ku nzira aho twagiye duca tugenda dufotora cyane nk'abanyamakuru babigize umwuga. Nyabarongo nk'uko mubibona rero yuzuye cyane, aho abaturage twaganiriye bafite ubwoba yuko ishobora kuza kugera mu nzu zabo, bikaba byaza kubateza umwuzure, inzu zabo zigasenyuka. Amamodoka uko mubibona yaparitse aho ngaho, Bralirwa n'izindi modoka zigemura imyaka hirya no hino. Ibi kiraro neza neza kirenda kuzura, tukaba dufite ubwoba yuko gishobora no kuza kuzura cyane kikarengerwa n'aho abantu bari bari guca kugira ngo bagere aho bafatira kamwe, bikaza kuza kubayobera. Nk'uko twagiye dukomeza dutembera aho Nyabarongo hose yagiye yuzurira, imirima ikaba yayitabye, ibihingwa by'abahinzi byose bikaba byarengewe. Tukaba twaganirije umwe mu muyobozi w'ako karere, akaba yatubwiye ko abaturage baho bari buze kubashakira uburyo babigenza. Abantu bo bari bakeya nk'uko mubibona. Urabona aha uruzi rwari rwafunze umuhanda neza neza, ku buryo ingendo zose zahagaze. Nkanjye nk'umunyamakuru w'umunyamwuga nkaba natiriye akagare abanyonzi bari bahari, nkegera hirya gato aho rutari rwarengeye cyane ngo ndebe uko bimeze, ariko ni akazi katari koroshye nk'uko mubibona ko ari ukunyonga igare mu mazi, igare mu mazi ewana. Wenda wowe utabi uri kureba ino videwo ntabwo wabimenya cyane, ariko kano ni akazi kari katoroshye. Nk'umunyamakuru wabigize umwuga nagombaga kubikora kugira ngo mwirire show. Aha rero ni uri kujya mu karere ka Rubavu, ubu nari mvuye i Muhanga, n'abandi banyonzi bari bari kujya bagenda banyereka ibyo ngomba kubagezaho by'ibanze byiza cyane. Aha rero murabibona nawe ndi gukata ngaruka, kuko hirya uruzi rwawe rwabaye rwinshi cyane, rwabaye rwinshi cyane pe, ntabwo byari byoroshye. Njye na cameraman wanjye rero ntabwo byari byoroshye, uko mubibona rwari rwuzuye cyane pe. Aho muri kureba ubwo ngubwo ni mu karere ka Ngororero, ugarutse gutya ibumoso ni mu karere ka Muhanga, nubwo mutahabona neza cyane, muraza kuhabona muri videwo ya nanone igiye kongera gusohoka. Urabona abaturage bari bari kugerageza guca imusozi kugira ngo babashe kujya gufata imodoka ahandi yari iri kugira ngo bazamuke Rubavu. Mbabwira ko hano ari mu karere ka Ngororero. Bamwe bari bari gusimbuka, nabo ntabwo byari byoroshye, ntabwo byari byoroshye cyane. Mbibutsa ko ushobora gukora subscribe kuri Rwanda Comedy kugira ngo ujye ubona videwo nyinshi turi kujya dushyira hanze, ndetse tukaba twamanukanye na telefone z'ubwenge zitwa Samsung 250. Samsung 250 ni telefone nziza cyane za imvaburayi n'ama iPhone meza cyane agezweho cyane cyane. Byose ushobora kubisanga ahacururizwa telefone za Samsung cyangwa mu maduka ya Samsung, ukabaka Samsung 250. Ni telefone nziza cyane igendanye n'igihe turimo nk'uko mubibona rero. Aha twagiye imusozi kugira ngo twerekane uburyo Nyabarongo yari yuzuye. Urabonamo hagati y'iyo migano niho Nyabarongo ica, ariko urabona ahantu hose yafashe, yahise ifata igice cyose cy'ikibaya. Ni ukuvuga ati imyaka y'abahinzi yarengewe. Ubwo rero leta ni ugushaka uburyo rwose aba bahinzi babaha ibyo kurya, kuko bangirijwe cyane. Basi leta.